nebe none njewe ugukorera ku manywa na nijoro abanje batazakumvira iki gihe ko numva giteye ubwoba ni cyiza uzabababarira kubera ko ngukorera yanshubije amagambo akomeye nuka yego yarambwiye ngo ishaka ko umuntu wese amenye uko abanye nayo ku giti cye ngo nimbwire abantu bakiranuka bihane ibyaha byabo kuko uwiteka ashaka kubagirira neza nagaru kubagirira nabi haleluya amena numva nejejwe n'Imana mu mutima kuko Imana yacu dufiteho umugambi abanyarwanda ari abayishaka ari n'abatayishaka ibi barabyumva umuntu ntazazira ko atumvishe azazira ko atumviye yego ariko ndi kumwe nawe turi kuganira iby'Imana yambwiye nifurije abanyarwanda bose ko bakumvira uwiteka kuko ziriya nzige niziza zizababaza abantu amezi atanu kumana ni menshi yego ni menshi icyampa abantu bakumva ubutumwa bwiza bakava mu byonona cyangwa n'amaso y'uwiteka ibyo byose bibabaje Imana bitumye Imana igiye guhaguruka turacyakomeje nabyo urabyumva yego Imana ishimwe amen uwiteka arangije arambwira ngo nuko rero umwana wanjye abantu bacyumva ubu butumwa umbwirira abantu ubohanye n'undi babohokane yego ngiye kukubwira ikimenyetso gikomeye Imana yampaye yego Zaburi nshya bakunzi bazabona icyo twengiye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe jyewe nitwa Plaisir Ntaganzwa ndashimira Imana cyane ko inyemereye kongera kuyikorera umurimo mu gihe gisa nk'iki ngiki ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu umuntu yiha ni ibintu Imana itegura kugira ngo umuntu ayikorere mu gihe gikwiriye namwe rero mbahaye ikaze kandi ikubukwiza kw'Imana ukomeze kubana namwe imbere yanyu ndi kumwe n'umubyeyi n'umubyeyi mu bigaragarira amaso ukuze ariko kandi ntabwo ari cyo cyatumye tumwakira ahubwo Imana iri muri we ni yatumye tumwakira reka tumwakire kuri zabo n'icyo rero aratangira adusuhuza atwibwira amazina atubwire nawe yaturutse dore ko yaturutse n'ahantu kure hanyuma tuze kugirana ikiganiro kandi uyu mubyeyi n'Imana imuzanye kuri zabo n'icyo ngo abantu b'Imana bongere bumve icyo umwuka abwira amatorero mu gihe gisa nk'iki ngiki ni karibu murakoze nanjye mbanje gushimira Imana igendanye nanjye yego kandi mbashimiye ikaze mwampaye murakoze cyane Imana ibahe umugisha amen kuba ngeze aha ngaha rero ndashimira Imana kuko ari umugambi wayo kandi nshimiye uwiteka kuko amaraso ya Yesu yagize umumaro iyo abatari amaraso ya Yesu ntabwo twari kuzamenyana ariko Imana ishimwe kubwo ubutumwa bwiza yemeye ko nza ngeze aha ngaha namwe mukaba mumpaye ikaze Imana ibahe imigisha amen njyewe rero uri kumwe namwe amazina yanjye ni Tumutuye Butatu Emakurata guturuka mu karere ka Gicumbi yego umurenge ni uwa Mutete itorero nsengeraho ni kuri ADPR ku Gaseke Imana ibampere umugisha. Amen. Kuba rero ngeze aha ngaha mfite ubutumwa Imana yampaye kugira ngo mbutambutse imbwira ko ngomba kubutambutsa byihuse muri iki gihugu cy'u Rwanda. Yego. Ndashimira Imana narazengutse ngendana nayo. Nibyo tugiye kuganira mu kanya. Imana ishimwe. Hanyuma Imakurata ni umubyeyi w'abana bangahe? Ese ufite umutware bimeze gute? Ndi umubyeyi ufite abana barindwi mfitemo umukazana mbyari y'abuzukuru babiri ubwo bivuze ngo ni umuhungu wanjye umutunzi yego mfitemo n'umukobwa washatse ubwo mfite umukwe nawe umbyariye abana babiri y'abuzukuru yego ibyo numva mbishimira Imana mfite n'umutware ariko mumbabare mbona nje kuvuga ibyo mbona abantu umutware ariko ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye rwose mfite umutware rero mfite nabo bana barindwi nabo buzukuru yego umukuru urafite imyaka ingahe umuhungu wanjye w'imfura afite imyaka 29 yego murakuze murakure byajya ngo uri muto Imana yambwiye ko yampaye ikigereranyo 8 n'8 nibwo nakiriye agakiza ndi umwana w'imyaka 18
imbwira irambira ngo umwana wanje ninje guhamagaye ubwo nshatse kukubwira impamvu nyikorera numva nanjye napfunwe namwe ngo ninje guhamagaye kandi kuko nguhamagaye ngiye no kukwigishiriza ngiye tuvugana nta shuri nigeze nigarisanzwe ikada n'uwiteka wampamagaye yego kigendwana urugamba rukomeye nkubitwe inkoni nyinshi n'ababyeyi kuko barambwiraga bati twakubonye turushye wakagombye kuba mu rugo ugatekera abasaza bawe buriya kiriya gihe abakobwa ntibagaga agaciro cyane ariko nshimira Imana yabirebye yego igasanga igomba kumpagakiza kandi ikayinyigishiriza Imana ihimbaze kuko yambwiye ko yambonyemo umuteguro mwiza izankoresha iby'ubutwari mu gihe nk'iki yego kandi no mu icyo gihe narayikoreye Imana ishimwe kubw'ibyo rero mpagaciro cyane iby'Imana kuko ntekereje inkoni nakubiswe n'ababyeyi bambuza gukizwa ibyo bituma nkomeza gukorera Imana kuko igihe cyarageze ndamesha Imana ishimwe amina amina Imana ihimbaze ngiye mu by'ubuhamya byawe birebire cyane yego ariko ndashimira Imana Imana ihimbaze yampaye akagakiza magazimu ubu ugeze mu myaka 44 uri umurokore mwiza ngeze mu myaka 53 ni imyaka afite navutse muri 70 53 jamaye nka tata nanzwe kuri muri za 43 na oya imyaka afite Imana ishimwe Imana ishimwe yaguhaye ni toto iyo mbyibutse numva nuzuye umwuka wera kuko papa hari igihe afashe umuhoro arambwiye ati narakwibyariye ubu ngiye kukwicira bazamfunga bamfungure arambwiye ati mu mutwe wanjye niwe wari urimo kuko nakubonye ndushye nari umwana wa kane mu bahungu batatu bari barabanje imbere yanjye urumva ko yankundaga cyane hari abagaturika bujuje ibyangombwa hari abagiye n'ama musengero kambwira tudukojeje isoni ariko ndavuga ati Imana namenye nagiraga ishyaka cyane najya gusenga nari mukarasimatike ariko nkabazwa n'ukuntu umwami wanjye yabambwe nabona urya musaraba wazanye kuri altari kera atangiraga kurizwa n'imibabaro yanyuzemo iyo nubuye amaso nkashaka kureba gutya numva nongeye kubona umwami wanjye uburyo yanyeretse arambwira ati ni njyewe Yesu uhora uririra nkurikira namubona agatera intambwe ndende cyane ku buryo yaba ateye intambwe indi akayitera muri gare hariya yego Nyabugogo mbona bamareka bafashe igishura nk'uko mbese wabona ahatwicaye nkabona ariko ijuru riteye bivuze ngo ijuru ryose naribonaga gutyo ariko abamarika burya bagendera kuriye cyane yari imbere nyine Imana ishimwe bishimiye Imana rero kuko ibyo ngibyo yabinkoreye irambwira ngo mwana wanjye ndakwigishirije nzagutuma mu bakomeye n'aboroheje najyaga ngira agahinda abasaza banjye basoma ibinyamateka ngiye nkarira baseka n'ababye basomye byenda gusesa nayo urabizi ko kera nzabagaho ndabona ukiri muto yarangwa ibyo biza hari ndabizi ariko barabisomaga baseka nge nkarwana umve ko uwiteka yabonye ko nari mfite umubabaro hanyuma kuko uburyo nasengagamo nabaga numva ntandukanye n'abandi kubera ko nasengaga nkumva njye hari ibindi bintu nshaka kuvuga nkuzura umwuka wera umuyobozi wacu akambwira atari ko buzigire muri ba bapeni kera batwitaga bapeni ubwo natangiye njya kwiga papa nkubita ariko ndangije mfata icyemezo ndavuga tuko byagenda kose Yesu naramwiboneye kandi yarambwiye ngo genda ujye mu bapeni yego aho niho nakirijwe naho wakirijwe ngo rero Imakurata tugiye kuganira mbere y'uko tuza kumuha umwanya akaduha ubutumwa Imana yamuhaye turabanza kwiragiza Imana mu bisanzwe n'umunyamasengesho reka tumwegereze Imana hanyuma Imana izibane natwe mu izina rya Yesu Mana turagushimiye cyane urera kandi urakiranuka ijambo ryaravuga ngo ijuru ryawe rizagerwamo n'abera gusa hanyuma ibyahishuye bikavuga ngo nuko hahirwa umuntu umesera ibishura mu maraso y'umwana w'ikinege w'Imana kugira ngo abashe kwegera intebe y'Imana tuje imbere y'amaso yawe turakwinginga mu izina rya Yesu Kristo ngo ubanze utweze dutunganye ijambo ryawe ubutumwa bwiza bubwira abantu ngo bave mu byaha bezwe hanyuma babashe kwinjira mu bwami bw'Imana utavuga ibyo ngibyo ahabanye n'icyazanye Yesu Kristo ngwino ubane natwe mu izina ryawe nyagora ku ngoma reka akanwa kavuga iby'ubwami bw'Imana ubanze ukeze ugatunganye kandi umwuka w'Imana nk'umuyobozi ndetse nk'umujyanama abane natwe icy'Imana ishaka ku bwoko bw'Imana bwumva aricyo tuvuga
umwuka rero w'Imana bikuri twe kandi ubwenge uva ku Mana we muri uyu mubyeyi mu izina rya Yesu. Amena. Hanyuma mbere y'ukuduha ubutumwa rero imakuru tubusanzwe mu nzu y'Imana kuri iki? Mu nzu y'Imana ndi umuririmbyi. Imana yambwiye ko igize intumwa ntari umuvugabutumwa, yambwiye ngo nzajya gutuma hose uzagenda. Yego. Ubwo ndi umukozi w'Imana w'umuririmbyi muri korali y'ababyeyi ya kabiri iwacu ku mudugudu. Yego. Yego. Ibyo byonyine? Uwo murimo ukora mu nzu y'Imana gusa? Umurimo w'Imana nkora mu nzu y'Imana ni uwo. Ariko ndi n'umugenama w'abandi. Yego. Yego. Impano z'Imana? Ndi umuhanuzi. Uri umuhanuzi? Ndi umuhanuzi. Ni ukuri. Reka tuguhe umwanya. Imana iguhe umwanya. Gutangira nkubwira ivugabutumwa Imana yampaye. Yego. Numva byaba byiza kuko ubwo ngeze aha ngaha. Yego. Hari ubwo natambukije ngiye kubanza nongera mutambutse ku Uwiteka yarambwiye ngo mutambutse bwose kuko igihe kirageze. Yego. Nari ndimo nkubwira uburyo nahamagawe rero igihe cyarageze numva ntacyo bitwaye kubivuga. Impamvu mpagaciro iby'Imana cyane kuko byagiye bisohora kandi bigendanye n'ijambo ry'Imana. Yego. Kuko narayibwiye ubwo ari wowe unyigishije icyo uzambwira nange nzabanza nkubaze iki gihamya. Yego. Imana ishimwe. Amen. Mereye impamvu nanga numva ntareka gukorera Imana yanjye. 94 Uwiteka yarambwiye ati rero mwana wanjye igihe kirageze ngo uvuge ibyo nkutuma. Uwiteka yarambwiye ati igihe kiramugezemo kirakomeye. Haguruka umbwirira abakristo ufitanye ikibazo n'undi bagikemure basabane imbabazi. Arambwira ati kubw'iyo mpamvu ngiye gucyura bamwe abandi nkabatuma mu mahanga. Yego. Imana ishimwe. Amen. Ndangije ndabwira ati si ibi bintu ngiye kunumva ari ibintu bikomeye. Irambwira ngo bivugiye ntuceceke kuko mbikoze vuba byihuse. Nagerageje kubibwira ubwoko bw'Imana mu nzu y'Imana. Ndabivuga irambwira ati saho gusa ubibwira abantu ufitanye ikibazo na mugenzi we bagikemure. Ibyo mbihereyeho Imana yashohoje icyo yambwiye. Kuko nzi ko mu gihe 94 ibintu byari bikomeye ubwo abantu babwirwaga gutanga icya 10 kare bakibohora na bagenzi babo bagize ikibazo buri umutware wanjye yari umudiyakoni mukuru ku rusengero. Yego. Icyo gihe gikomeye rero nabonye ukuboko kw'Imana kandi imvugo y'Imana nyiha agaciro. Kuko abantu benshi baramwegera bati tubabare wakiri cya 10 nawe arababwira ati mwanze kugitanga kare ubu nanjye ntawe nakijyana. Mwene data urumva ko cyari ikibazo abantu bari bahuye nacyo. Yego. Bivuze ngo Imana yivuze ibishaka ko umuntu akemura ikibazo hakiri kare. Ibyo byaratambutse 94 byabaye twarabibonye. Ariko Imana yari yabimbwiye umutware yajyaga ambwira ati ubwo ikubwira nawe kujya mu mahanga nubwo dushakanye vuba nzakureka ugende niba ari indege izohereza nzakureka ugende uzagaruka. Yego. Ariko Imana yari izi ko amahanga tuzagiramo n'ibirenge. Imana ishimwe ko yabanye nabo yarinze yaraturinze tugeza mu mahanga kandi turagaruka. Kandi ishimwe kuko buriya yari izi ko igomba no gucyura umugeni ibyo yakoze byose cyari mu bushake bwayo kuko iyo yemeye ko ikiza kiza kiraza nta wagikoma imbere. Yego. Icyo ni cya mbere nkubwiye Imana yakoze mbona ko ivugana nanjye. Yego. Icya kabiri urabona iyi korona yabayeho. Yego. Uwiteka aransanze arambwira ati mwana wanjye rero kuko abantu nababwiye kenshi bakanga kunyumvira tambuka umbwirira abantu yuko kubera umurengwe bafite nanjye kubera umurengwe bafite ngiye guhagarika indege imodoka ibintu n'abantu amasoko ndayafunze insengero ndazifunze abantu bahejejwe mu mazu yabo. Irangije irambwira ati babandi bambeshyeye banze kwihana ngo ntibashaka kwikoza isoni imbere y'abana b'abantu gusebera imbere y'abantu. Uwiteka arambwira ngo bagiye gusebera imbere yanjye. Yego. Bene da ibyo byarabaye warabibonye. Yego. Ariko bene data barambwira ati wakizwa gugakorera Imana neza ariko ubu noneho turabona uri umuvangirwe. Ariko ndashimira Imana ko iyivuze inasohoza. Yego. Ibyo byarasohoye twese twarabibonye. Ni forum imwe yambwiraga twese buriya amahanga yarayambaye abanyarwanda barayambara. Yego. Icyo ni igihiseho Imana yambwiye irangije cyo kuri ijambo yambwiye maze kwibwira ati ibi bintu birakomeye kubivuga. Yampaye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Abami cya mbere uhereye ku bice 14 mu bice 14 ugahera ku murongo wa mbere kugeza ku wa 14. Yego. Iryo jambo nararisomye nsanga handitsemo ko kwiyoberanya kwa Yerobowamu na muka Yerobowamu. Yego. Harimo amagambo akomeye
uwiteka yanyeretsemo ndi munsome y'icyo gitabo cy'abami yego sanga harimo ijambo riteye ubwo barivuga ngo Imana yabonye Yerobowamu yiyoberanyije irangije iteza umwana wa Abiya uburwayi yego icyo gihe Imana yamuteje uburwayi igira ngo none Yerobowamu yakibuka aho yavuye akagwa kwihana yego ariko arangije icyababaje Imana abwira umugore we ati ndakwinginze haguruka wiyoberanye ugende ugishiro kwa Hiya yego uzamubaza iby'umwana wacu urwaye uko bizagenda avuga ko ari we muhanu iheko azaba umwami ayo magambo y'Imana amaze kuyasoma nsanga handitsemo ijambo rivuga uko umugore wa Yerobowamu yihagurutse akagenda yiyoberanyije yihindura undi mugore wundi ariko Imana yari yamaze gusanga Ahiya yego imubwira ibya Yerobowamu n'umuka Yerobowamu ko biyoberanyije imubwira amagambo akomeye ngiye kukubwira imaze kuyamubwira ngo ibirenge bya muka Yerobowamu biba birahageze Ahiya aramubwira ati muka Yerobowamu we injira kandi ngarutse inyuma ho gato ijambo ry'Imana rivuga ko Ahiya yari yarahumye ariko ngo yarahumishijwe n'ubusaza yego ndagira ngo umubwire rero uko buri kose wubaha uwiteka ugakora ibyo gukiranwa yego Imana irakwemera kandi ikakumenyesha amakuru haleluya icyambere n'amakuru icyambere n'amakuru Imana ishimwe hanyuma ijambo rikomeye nasomyemo n'iryo yabwiwe rivuga ngo ye muka Yerobowamu ugende ubwire Yerobowamu ko namutoranyije nkamukura muri rubanda nkamugira umwami yego haleluya amen hanyuma arabwirwa ngo none ukigera ku irembo ngo umwana azahera ko apfe ariko hari amagambo yabanje kumubwira ngo ugende ubwire Yerobowamu ngo ndaje mpeye nkuko umuntu ayihama byakayamaraho ibi bintu birakomeye yego nubwo ntayasobanura yose uko ariko nusoma uzabisangamo yego ndagira ngo abanyarwanda banyumva turimo tuganira kuri ibi ngibi bahe iby'Imana agaciro kuko Uwiteka yarambiye ngo kuko abantu barimo kwiyoberanya hari abagiye guhanga uko yeshye kwa Yerobowamu ni ibintu byabaye bikomeye kuko Uwiteka ngo yihagurukirije umwami yego abari gusohoza icyo Uwiteka yari yagambiriye kwa Yerobowamu jambo riheruka riravuga ngo ari uw'imbata ari uw'umudendezo kwa Yerobowamu ngo uzagwa ku gasozi azaribwa n'imbwa yego ariko uzagwa ku rembo azare uzagwa ku gasozi azahibwa n'inkongoro uzagwa ku irembo abazagwa ku rurembo mu mudugudu cyangwa ku irembo uvuge gutyo bazaribwa n'imbwa ibyo byarasohoye icyakora Abiya ijambo ry'Imana rivuga ko Abisirayeli ariwe baririye bakamuhamba mumva kuko hari imirimo imwe n'imwe yo gukiranuka yakoze imbere y'Imana rata natwe dukora imirimo yo gukiranuka kuko hari Imana igomba kutwibukira amen amen ubwo aho ndahatambutse Uwiteka yarambwiye ngo bwira abantu bareke kwiyoberanya kuko kwiyoberanya kw'abantu guteye Imana umubabaro nje kucyo yampaye ubu ndimo kuvuga ubu yego Uwiteka arangije arambwira ngo mwana wanjye ndongenda gutumye ubwo urumva ko ibi ngibi bya corona byaje Imana yamaze kuntuma yego narazengurutse ubu ndeba nanyuze mu masoko yego nanyuze mu mijyi yego nanyuze ku masantere Imana icyo nshimira Imana yarambwiye ngo nta muntu n'umuzumva ubu butumwa ngo aceceke yiyumanganye ikigendero Imana yambwiye yarambwiye ngo abantu nibihana nzahera ko mbababarire hanyuma nimara kubababarira mbakiza kaga n'amakuba byari biteye iki gihugu bakuremo n'indwara z'ibyorezo ubwo Imana iki dufitiye n'iki n'imbabazi yego n'imbabazi ntago ari ntambira kibi ibyo narabitambukije ndangije kubitambutsa numva ko murimo w'Imana nkukoze kwandi ko kubyara nasohoye ariko muri iyi minsi irambwira ati none nago amazi ari yaya akiri yayandi ahubwo ndashaka kuhaguruka kongera ukavuga ndayibwira ati se mwami wanjye ko nakumviye nkagukorera watumye abandi bahanuzi ko nazengurutse bishoboka ubwo uko mbikubwira ni nako iwacu mu nsengero ku midugudu itandukanye njya ntambutse ubwo butumwa nagiye mbutambutsa ariko Uwiteka arambwira ngo ntago ari ibyo gusa rero nyemerera naragutoranije ngo nkorere nkubonamo umunyamumaro Uwiteka arambwira ngo mwana wanjye ubu tuvugane haguruka ugende umbwirije abakristo ubabwire ngo nimusengane umwete mwezwa kuko marayika w'Imana arimo gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'abantu b'Imana bayisenga batayiryarya yego bivuze ngo arimo kugishyiraho ntago ari nza ahubwo arimo kugishyiraho yego harambwira ngo bivuge vuba vuba ubwire abakristo basengane umwete bezwe
bataryarya kuko marayika w'Imana agendiye ku itegeko ntazashyira ikimenyetso kuri izo ndyarya mwene da birakomeye icyampa abantu bakabyumva abanyarwanda bari mu Rwanda bari mu mahanga abanyamahanga ibi bintu bakabyumva bakabiha agaciro yego witeka arangije arambwira ngo si ibyo gusa umbwirire n'abandi babonye ibyabaye niba biha agaciro kandi narabagire neza ngatanga gahenge kugira ngo none bangarukira bakihana ubambwiriye ko birundi hamwe nk'inzoga yitende bagakorera ibyaha byinshi mu mazu yabo mbireba bikambabaza ubambwire ngo mukimara kumvira itangazo umuntu wese agerageze kumbwiza ukuri abwiza uwiteka ukuri hanyuma uwiteka arambwira ngo nange ndahira ko mbababarire abo nabo marayika abashyireho ikimenyetso ariko arambwira ndi amagambo akomeye nshinga no rubanza uri burwumve yego arambwira ngo abo bantu bambwire ngo nibanga kumvira ngo mbababarire nange ngiye gutuma ingabo zanje arambwira ngo izo ngabo ngiye gutuma ninzige kubabwira ko izo nzige zitazakora ku biti zitazakora ku byatsi zitazakora ku kintu cyose kindi nufite ikimenyetso nizizamukoraho arambwira ngo ubambwirire ko izo nzige zizaza zirye abantu badafite ikimenyetso ngo ubambwire ko zizababaza amezi atanu ibyo ndi kubitambutsa nihuta cyane hari nayo mpamvu uyu mukozi w'Imana yavuze ati ngiye ibi ntabwo nakemera ko biciraho ndashaka ko bimenyekana abantu bakabyumva ariho batabyumva shinga urubanza rwa rubanza rero nakubwiye nashinze nabwiye uwiteka tereka twumvikane mwami wanjye uziko ngukorera ku manywa na nijoro ubona nijoro yimpagurukije kambwira ati haguruka ugende ubwire abantu aho intumye ndagenda nkajyayo ndabwira none ngewe ugukorera ku manywa na nijoro abanje batazakumvira iki gihe ko numva giteye ubwoba ni cyiza uzabababarira kubera ko ngukorera yanshubije amagambo akomeye sanga umuntu wese koko azikorera umutwaro akageza imirimo y'imbere y'Imana witeka arambwira ngo mwana wanjye nubwo bimeze gutyo aba bantu nibatanyumvira ngo bashaka uwiteka bigishoboka ko abonwa kuko Yesu niwe nkuge bagomba guhungiramo yego harambira ngo ukuze umuntu arwara malaria ari umwe mu rugo uko niko abantu banyu inzige zizabarya mu bareba ntawe uzazibakiza umva nakindi narenzaho buriya ibi byose Imana ibimbwira ndi umuntu ukunda kurira umurimo w'Imana ngasenga ndirira umurimo w'Imana ko arambwiye ngo bamu byanjye nange nzaba mu byawe kubwira iryo jambo yambwiye nabihaye agaciro ndavuga ati njye nta n'ikindi cyifuzo ntanze ngomba kuririra itorero ry'Imana nkaririra igihugu cyacu abanyarwanda Imana ikagira icyo ikora ndetse no mu mahanga abacu bariyo kandi abanyamahanga bakeneye kumva ndavuga ati uko byagenda kose ibi bintu nta kindi narenzaho icyakora uwiteka arambwira ngo nibemera bakumvira bazarya ibyiza byo mu gihugu ariko nibanga bakagoma inkoti zabarya uwiteka izabarya ubwo butumwa Imana ibumpa gutyo ndabutambutsa ndavuga uzambaza ibimvuga ko bikomeye akambazaho mbikora nzavuga ko biva he nari ndyamye mu gicuku cya nijoro uwiteka arambwira ngo mwana wanjye byuka usome igitabo cy'ibyahishuwe ibice 9 biri kumvikana uri kumva yego ibyashuye ibice 9 tubasome ibice 9 uhereye ku murongo wa 1 ukageza ku wa 10 ibyashuye ibice 9 uhereye ku murongo wa 10 haravuga ngo kandi zari zifitiye imirizo nk'iya Scorpio zifite n'imbori mu mirizo yazo nibura kuri titre yayo titre ngira ngo nta iriho muri ino bibiliya mfite ariko haravuga ngo kandi zari zifite imirizo nk'iya Scorpio zifite imbori mu mirizo yazo zihabwa kubabazwa kubabaza abantu amezi 5 zari zifite n'umwami wazo ari we marayika w'ikuzimu mu ruheburayo yitwa Abadoni mere kuri kangahe so muhereye ku bice 9 umurongo waho wa mbere wa ibice 9 umurongo wa mbere ihera ku murongo wa mbere ugeze ku wa 10 niko navuze yego haravuga ngo marayika wa 5 avuze impanda mbona inyenyeri iguye mu isi ivuye mu ijuru ihabwa urufunguzo rwo gufungura urwobo rw'ikuzimu yego ifungura urwobo rw'ikuzimu ruvamo umwotsi ucumba nk'uwitanura rinini izuba n'ikirere byijimishwa n'umwotsi wo muri urwo rwobo mu mwotsi havamo inzige zijya mu isi zihabwa ubushobozi bwo gukora ibyo Scorpio zo mu isi zibasha gukora ariko zitegekwa
kutagira icyo zitwara ibyatsi byo mwisi cyangwa ikintu cyose kibisi cyangwa igiti cyose kiretse abantu badafite ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo zihabwa kutabica keretse kubabaza amezi atanu kandi kubabaza kwazo gusa no kubabaza kwa Scorpio iyo iri y'umuntu muri iyo minsi abantu bazashaka urupfu ariko ntibazarubona na hato bazifuza gupfa ariko urupfu ruzabahunga ishusho y'izo nzige yasaga n'ifarashi yiteguriwe intambara mu mitwe yazo zari zifite ibisa n'amakamba asa n'izabo mu maso hazo hasa n'ahabantu kandi zari zifite ubwoya busa n'umusatsi w'abagore amenyo yazo yasaga n'ay'intare zari zifite n'ibikingira ibituza bisa n'ibyuma guhinda kw'amababa yazo kwari kumeze nko guhinda kw'amagara kururwa n'amafarashi menshi yirukanka ajya mu ntambara kandi zari zifite imirizo nk'iya Scorpio zifite imbori mu mirizo yazo zihabwa kubabaza abantu amezi atanu Imana iguhe umugisha uko niko kuri ku ijambo ry'Imana yego iri jambo rigendanye n'ubutumwa Imana yampaye njyewe rero Uwiteka ampaye aho gusoma hagaragaza ibyo yantumye ko ari ukuri ngenda ntapfunwe mfite nkabivuga nshize amanga Imana ishimwe hanyuma ngiye kukubwira ikimenyetso cya marayika kubasenga Uwiteka arambwiye ngo si ibyo gusa babandi nakubwiye ngo basengane umwete bataryarya kuko marayika w'Imana arimo gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'abantu basenga Imana batayiryarya yarambwiye ngo soma ibyahishuye ubice birindwi uhere ku murongo wa mbere ugeze ku wa gatatu aho naho hasomye ibyahishuwe ibice birindwi uhereye ku murongo wawo wa mbere kugeza ku wa gatatu turasoma mu izina rya Yesu haravuga ngo hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho arangurura ijwi rirenga abwira abamarayika bane bahawe kubabaza isi n'inyanja ati ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso cyo mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu turabanza gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu Amina. Haleluya, haleluya. Amina. Imana yacu ni ishimwe kandi Yesu ni yamamare. Ikimana dushakaho nuko dukiranuka. Yego. Yarambwiye ngo ishaka ko umuntu wese amenye uko abanye nayo ku giti cye ngo nimbwire abantu bakiranuke bihane ibyaha byabo kuko Uwiteka ashaka kubagirira neza n'agaru kubagirira nabi. Haleluya. Amena. Numva nejejwe n'Imana mu mutima kuko Imana yacu dufiteho umugambi abanyarwanda ari abayishaka ari n'abatayishaka ibi barabyumva umuntu ntazazira ko atumvishe azazira ko atumviye yego ariko ndi kumwe nawe turi kuganira iby'Imana yambwiye nifurije abanyarwanda bose ko bakumvira Uwiteka kuko ziriya nzige niziza zizababaza abantu amezi atanu komana ni menshi yego ni menshi icyampa abantu bakumva ubutumwa bwiza bakava mu byonona cyangwa n'amaso y'Uwiteka kuko yarambwiye ngo ubusambanyi buragwiriye ubwicanyi ubugambanyi yego ibyo byose bibabaje Imana bitumye Imana igiye guhaguruka turacyakomeje nabyo urabyumva yego Imana ishimwe amena Uwiteka arangije arambwira ngo nuko rero umwana wanjye abantu bacyumva ubu butumwa umbwirira abantu ubuhanye n'undi babohokane yego ngiye kukubwira ikimenyetso gikomeye Imana yampaye yego urabona twicaye hanga ariko turimo kubona amazi imbere yacu hirya iyo witegereje inzu ubona ko mu maku iyo uzamutse inzu neza mu makumba yayo ubona amakumba ko yubatse n'amabati yego nari ndimo rero ndirira umurimo w'Imana ndimo senga mbabajwe nuko abakozi b'Imana ndimo kubona bamwe bari gutambika ibirenge bagatukisha izina ry'Imana yego ndangije njya gusenga numvaga niyemeje kwinjira ubutayu yego ariko ngeze ahantu rwari n'urusengero rwose ndarwitegereza Uwiteka arambwira ngo hagarara witegereze ko urwo rusengero nditegereza ngiye kubona mbona arambwiye ngo itegereze utu tunyamaswa turimo kugendaho utu tunyamaswa twagendagaho njye nahise nusobanukirwa ariko Imana izi ko ari utunyamaswa kuko ariyo yaturemye yego ndebye mbona n'imiserebanya ibiri iri niragenda ikurikiranye iyo igenda n'ububona ikundanye umwe wari imbere undi uri inyuma ngiye kubona mbona uwo imbere winjiye mu ikumba uwo inyuma uwucumurizo yego urahantu ukabikubita hasi wanyerekaga arambwira ngo mwana wanjye ibi ngibi urabibonye ndavuga ngo ndabibonye arambwira ngo rero ako kanyamaswa kinjiye nubonye ko kinjiranye igikomere s'urugoma ruteye ubwoba ndavuga ngo yego arangije arambwira ngo mwana wanjye
tambuka vuba umbwirire abo bitirijwe izina ryanjye bavuga ko bankorera harimo bamwe ndi mu kubona bameze mutwo tunyamanswa barimo kuremana ingoma ariko bananiwe kuzomorana witeka arangije arambwira ngo wambwirire ufitanye ikibazo nundi ngo babwire ufitanye ikibazo nundi basabane imbabazi babohokane bomorana izo ngoma ngo ari kubambwirire ngo niba babyanze iri hejuru mu ijuru Imana ikomeye yarabibonye ko hari abantu barimo kugendana ingoma ngwiraje yomora bakomerekejwe abakomerekeje abandi ibice yambwiye kwica yego ndavuga se ibi bintu ko numva bikomeye irambwira ngo si ibyo gusa ongera witegereze nari inkomeje urugendo nigendeye irambwira ngo kibuka inyuma yawe ndebye mbona hari abakristo babiri bakurikiranye yego irambwira komeza warebe ngenda gumye ndabareba none w'imbere yarafite bibiliya ari umukozi w'Imana ugiye gusenga ziko ari kumwe na mwene se yego bafatanyije urugendo ariko ngiye kubona mbona wa mu Kristo wundi wari inyuma ye yibemberetse indobo yuzuye amazi ashyushye yego mbona aritanganitse mbona arayabanguye agiye kuyamumena mu bitugu ndavuga tayiwe havuta icyo umuntu arangije yavuze ijambo nditekerezaho Imana iri sobanuyeho aravuga ngo reka da ngo nikiniraga Uwiteka arambwira ngo mwana wanjye ibi ngibi nkweretse abantu barimo kugenda n'abazi ko bari kumwe mu rugendo ariko abandi barimo kubamenaho ibintu bishyushye bikongora irambwira ngo ibi nabyo ntubiceceke yego kubera yuko abantu bamwe ni indyarya nabicanye icyo giciyeho irongera irambwira ngo mwana wanjye itegereze nari ngeze ku gihuru irambwira ngo icyo gihuru ibyo biriho urabizi ndavuga ngo ni igitovu irambwira ngo ngurakize ndavuga ngo ndakize none se iki gitovu ako gaho kacyo kakujombye wabyumvira hehe rata wowe buriya nkubajije wabyumvira hehe byumvira hehe narayishubije ngo wabyumvira mu mutwe mu bwonko irangije irambwira ngo uko rero wabyumvira mu bwonko ese ako kanya mu kanya gato bakerekana ko gaho kakujombye ndavuga ngo ntago waherekana abasi banganye kuko ni gato cyane rangije arambwira ngo nguko uko mbabajwe n'abantu banjye barimo gutera abantu utuntu tumeze gutyo barimo kutugendana abantu banjye bashize nta nubwo bavuga ngo ubwiye mwarimu ibyakubayeho uwabigukoreye yavuga ati zana umugabo wabibonye Uwiteka arambwira ngo uzabambwirire nubwo umuntu adafite umugabo ari kuri mu ijuru yarabibonye arambwira ngo ubambwire ko nje komora bakomerekejwe hanyuma arambwira ngo nimbwira abantu kuko ntakiza abagenda ahita akibamenyesheje yego ndagije nabwiye ati ibintu birakomeye irambwira ngo ndi Imana yica ngakiza Ananiya na Safira narabishe bazize uburiganya yego Imana ishimwe icyo giciyeho ariko abanyarwanda banyumva ndagira ngo mbabwire bakorana umwete bashake Uwiteka bigishoboka ko abonwa abantu bihana ibyaha byabo kuko ikigenderewe ni ukwihana ibyaha Imana ikaba abantu bayo ikigarura ikadukiriza igihugu ikadukiza ngo akaga n'amakuba byari bigiteye Imana irabishoboye rata mpamya ko Imana ibishoboye kuko uko yarikera n'umunsi nikukira uko yarengeraga intore zayo zitakira ku manywa na nijoro niko ikomeje kuturengera haleluya kuko irambwiye ngo nubwo bimeze gutyo hariho ibiteye ubwo bari kurimo kurengera intore zayo kandi irazihishe irazitwikiriye amina ntabwo rero twava mu biganza byayo iraduhetse ku mugongo wayo rata reka tugumyemo duhamye ukuri amina ye Imana ishimwe icyo ngicyo nacyo giciyeho ababyumvishe ndagira ngo mbamenyeshe yuko ari ugukorana umwete kuko Uwiteka arambwiye ngo bwira abantu banjye banshakana umwete buri wese amenye uko banye nanjye kuko umukristo wa Kristo ari mu ibanga nubwo twese tubona tugendana gutya imaze kumbwira ayo magambo irambwira ngo mbwirire abo bantu ngo baba abanyabwenge kuko abakobwa cumi baragendanye bamwe bagenda batanu bamwe ari abapfu abandi batanu ari abanyabwenge bajya gutegereza umukwe kandi turamutegereje rata bagiye kumutegereza ngo nuko wa mukwe nawe aratinda buriya mvuga ko yajijishijeho gatongo barebe abanyabwenge ngo bari bagendanye amatabaza yabo arimo n'amavuta ngo ariko abapfu bagendana amatabaza nta mavuta icyo ni ikibazo kuko yarambwiye ngo ikibabaje nuko hari hakenewe amavuta ariko abantu gusenga bakaba barabiretse kuko yajijishije gato atinze ngo urusaku ruraba ngo nimusohoke musanganire umukwe araje amen nubwo bari basinze ariko abanyabwenge bahagurutse bahita baboneza iki amatabaza yabo ijambo rimbwira ko ngo abapfu bababwiye ngo nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima
abanyabwenge barabwira bati ntago yadukira twese ni mugende mujye kwigurira yanyu mujye mu bahanduzi ariko ngo bakigenda umukwe yinjirana n'abari biteguye urugiro rakingwa yego babandi baje ngo bakomanza avuga ati mushi ni mugende simbazi nigeze no kubamenya ijambo riheruka rivuga ngo nuko muhere mwiteguye kuko mutazi umunsi cyangwa igihe nyiraho ngaho yarambiye ngo umbwirira abantu ngo bateguye igihe baravuga ngo mu 2000 imperukira baye ibintu birakomera ariko ntawe yabwiye igihe arambira ngo nzababaze ngo mbese ubwo ndimo ndabaza abanyumva yego ngo mbese ku 2000 byaciyeho tukaba tugeze muri 2023 mbese aba bantu ntibakwiye guha ibyo uwiteka agaciro kuko batazi ikimana yenda gukora muri iki gihe arambwira ngo bwira abantu bitegure kuko gutungurwa ko kuraje buri wese imana igiye kumucaho azamenya ko yamuciyeho yego imana ishimwe amen ndacyakomeje ubutumwa ngezeho ni ubutumwa bukomeye kandi nabwo bugendanye n'ijambo ry'imana yego Uwiteka arangije muri iyi minsi arambwira ati rero mwana wanjye naragutumye nakubwiye ko nkugize intumwa abavuga butumwa bashyirwaho n'abantu ariko njye ninjye wakwihamagariye nkubwira ko nzagutuma mu bakomeye n'aboroheje ubuntu nyine nagutumye nanjye nemerera Imana nari ndi mu nsenga ndavuga ati ntacyo aho ushaka ko njya uhanjyane uko ushaka ko mvuga aba ari kumvuga kuko nabwiye Uwiteka Imana yanjye ngo nzaca bugufi njye munsi y'abandi kuko nzi neza ko abicishije bugufi bazabigororerwa kandi ni ukuri ndahamya nashidikanya kuko ijambo ry'Imana rivuga ko imirimo myiza izaca mu muriro ntizashya amina iyo ngiyo niyo izaduhamiriza yego Uwiteka arangije arambwira ngo nuko rero mwana wanjye ndagira ngo abantu bateze amatwi ibi babiha agaciro kuko Uwiteka yarambwiye ngo umuntu wese niyumvira itangazo ariha agaciro yifatira umwanzuro natawe yifatira Uwiteka araza umufatira yarambwiye ngo nimbwire abanyarwanda mbabwire yuko bagombye kwitegura arambwira ngo tangira itangazo mpamagarire abakomeye n'aboroheje abayobozi n'abayoborwa abategetsi n'abategekwa irambwira ngo haro nshigaje muri izo ngeri zose ndavuga ngo oya irambwira ngo mbagutumyeho rero genda ubambwire ko buri muntu wese ari munsi y'ukuboko kwanjye kandi umuntu wese ari bumba mu kiganza cyanjye kandi nyiri bumba abasha kuri kuruko abishaka yego arangije arambwira ngo mwana wanjye ibyo bivuge wihuse haleluya amen imana yacu ni nyakuri kandi ni yamamari yego arambwira ngo bivuge wihuse kuko nabatumye n'umwana abahanuzi hanyuma barangije ibyo ntibabiha agaciro babahindura abasazi byarambabaje arambwira ngo genda ubambwirire ngo bakimara kumva itangazo kuko mbazi bose izo ngeri zose arambwira ngo izo ngeri zose nkubwenze imirimo yabo ya buri munsi nzi imirimo yabo birwa mu nzi ibyo bakora nzi ibyo bavuga hari abakora ibyo gukiranuka hari abakora ibyo gukiranirwa ndabazi irambwira ngo bivuge vuba vuba ubambwirire yuko bihana ibyaha bya umuntu wese acyumva azi imirimo ye yarambwiye ngo umuntu n'umutima we umutima niyo muhamya w'umuntu arambwira ngo rero bwira aba bantu bacyumva itangazo buri muntu wese yifatira umwanzuro yaturira Imana ibyaha bye yihana ibyaha akurikira Uwiteka arambwira ngo nimba bitaba ngo nibihana nzahira ko mbababarire nigaruye ndi mu gihugu cyo mu ijuru mbakiriza igihugu nkureho n'akaga n'amakuba biteye iki gihugu bigiye gutera iki gihugu kubera ko abantu bakoze ibyaha irambwira ngo ubusambanyi buragwiriye irongera ibisubiriramo ngo abantu barimo gukora ibyaha bibwira ngo ni amahoro ngo ariko nta mahoro ariho irambwira ngo turi mu kabwibwe nubwo abantu babona ko hariho umucyo irangije irambwira ngo bivuge cyane ubwira abantu bangarukire mbababarire ariko arambwira ijambo rikomeye cyane arambwira ngo aba bantu nibanga kunyumvira nanjye nzahera ko mpaguruke ku ntebe y'imbabazi nce muri iki gihugu nombere nk'uko umuntu yombera urutoki rwe mwene da ibintu birakomeye buriya ku bagabo bombera urutoki akuramo izidafite umumaro izimufitiye umumaro zizamugira inyungu akazisigaza si uko bimeze nabitekerejeho irambwira ngo si ibyo gusa nubwo urimo kubyibazaho ubambwirire yuko ishyano rizasimburwa n'irindi shyano
abantu nibanga kwihana ngo mbababarire inkuru mbi igakurikirwa n'indi nkuru mbi ndangije mbwira uwiteka ati rero ibi bintu birakomeye kumubwira ko ibi bintu bikomeye yarambwiye nguretse nibyo ni feza zacu tuzazijugunya mu nzira rambwira ngo uretse nibyo ngo abantu bazirukanka mu misozi ngo mu gasozi bazicwa n'inzara bazicwa n'inkota abari mu murwa bazicwa n'icyorezo ndetse n'inkota n'icyorezo bazicwa n'icyorezo n'inzara witeka rambwira ngo nuko ngo icyanteye ubwo barambwira ngo uretse nibyo ni feza zacu tuzazijugunya tuzikandagirire mu nzira zitubere nk'ikintu cyanduye bivuze ngo ibintu bizaba bikomeye hagati aho yarambwiye ngo ubwire abantu bumvira itangazo batitwaza ko ibikomeye babiciyemo ahubwo ibyo baciyemo biroroshye ibiri imbere nibyo bikomeye arambwira ngo uretse nibyo abantu bari mu gasozi bazicwa n'inkota bazaba bari mu gasozi icyo gihe abari mu murwa bicwe n'icyorezo n'inzara mbwira uwiteka ati ibi bintu mbwiye birakomeye kuko ibi bintu ntabwo napfa kubivuga nafite gihamya buriya nkunda gihamya y'imana uwiteka arangije arambwira ngo rero umwana wanjye someze kere ibice birindwi uhere ku murongo wa mbere ugeze ku murongo wa 27 ndebye nsanga n'icyo gice cyose cyaheze kere reka dusome Ezekiyeli ibice birindwi uhere ku murongo wa mbere ukageza ku 27 ugeza ku 27 dusome mu izina rya Yesu ijambo ry'Uwiteka ryongera ku nzu riti nawe mwana w'umuntu uku ni ko umwami w'Uwiteka abwira igihugu cya Isirayeli uti amaherezo ageze mu mpande enye z'igihugu none amaherezo akugezeho ngiye kuguteza uburakari bwanjye ngucira urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe kandi nzakugaruraho ibizira byawe byose ijisho ryanjye ntirizakureba neza kandi sinzakugirira ibambe ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe kandi ibizira byawe bizakubonekaho muzamenya yuko ari njye Uwiteka uku ni ko umwami Uwiteka avuga ati ikibi kimwe gusa dore kiraje herezo rirageze amaherezo araje biragukangukiye dore biragusohoreye igihano cyawe kikugezeho wa muturage wo mu gihugu we igihe kirasohoye umunsi uri hafi umunsi w'imivurungano mu misozi si uwo kuvuzwamo impundu narangiye kugusukaho umujinya wanjye ngusozeho uburakari bwanjye kandi ngucira urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe nkugarure ibihwanye n'ibizira byawe byose ijisho ryanjye ntirizakureba neza kandi sinzakugirira ibambe ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe kandi ibizira byawe bizakubonekaho muzamenya yuko njye Uwiteka ni njye uhana dore wa munsi nguyu uraje igihano cyawe kirasohoye inkoni iragushibukiye ubwibone bukumezeho urugomo rurahagurutse n'inkoni ihana ibibi ntawe uzasigara muri bo mu nteko zabo no mu butunzi bwabo nta kizahasigara habe n'icyubahiro cyabo igihe kirasohoye umunsi ugeze hafi umuguzi ye kwishima n'ugurwaho ye kuganya kuko umujinya ugeze ku nteko zabo zose kuko ugurwaho atazasubira ku byaguzwe naho byaba bikiri aho kuko iyerekwa ryerekeye ku nteko zawo zose ritazahinduka ukundi kandi ntawe uzikomeza ari mu bibi kandi akiriho impanda zirabahuruje ibintu byose barabiringaniza ariko nta n'umwe wagiye mu ntambara kuko uburakari bwanjye buri ku nteko zawo zose hanze hari inkota kandi imbere ye hari icyorezo n'inzara uri mu gasozi azicishwa inkota nawe uri mu murwa uzatsembwaho n'inzara n'icyorezo ariko abacitse ku icumu bazahungira mu misozi bameze nk'intumwa zo mu bikombe bose bazaba baganya umuntu wese aborozwa n'ibibi bye amaboko yose azatenebuka n'intege zose zizacika zibe nk'amazi kandi bazakenyera ibigunira ibiteye ubwoba bibatwikire bose bazagira ifumu mu maso habo kandi no ku mitwe yabo bose bahazaba habaye inkomborera
bazajugunya ifeza yabo mu nzira n'izabu yabo izabera nk'ikintu cyanduye ifeza yabo n'izabu yabo ntabwo bizashobora kubarokora ku munsi w'urakari bw'Uwiteka ntabwo bizahaza ubugingo bwabo habe n'amarira yabo kuko byababereye igisitaza cyo kubagusha mu byaha ubwiza bw'ibyo yarimbanaga yabutakishaga ngo bugaragaze icyubahiro ariko babiremamo ibishushanyo by'ibizira byabo n'ibintu byabo byanga urunuka nicyo gituma nabigize icyanduye kandi nzabishyira mu maboko y'abanyamahanga b'iminyago n'umunyabyaha bo mu isi ho isahu kandi bazabizirura nzabakuraho n'amaso yanjye nabo bazazirura mu bwiherero bwanjye kandi abambuzi bazahinjira bazirure uringanize iminyururu kuko igihugu cyuzuyemo n'ubwicanyi n'umuntu ukaba wuzuyemo n'urugomo nicyo gituma ngiye kuzana abo mu banyamahanga barushije abandi kuba babi bakigarurira amazu yabo kandi nzatuma ubwibone bw'abakomeye babo bushiraho n'ubuturo bwabo bwera buzazirurwa kurimbuka kuraje kandi bazashaka amahoro ariko ntibazayabona ishyano rizasimburwa n'irindi shyano n'inkuru mbi ikurikirwe n'indi mbi kandi bazashakiye iyerekwa ku muhanuzi ariko umutambyi azabura itegeko n'abakuru babura inama umwami azaboroga n'igikomangoma kizuzurwamo n'amaganya kandi amaboko y'abantu bo mu gihugu azadagadwa nzabagenza nk'uko imigenzereze yabo imeze mbacira urubanza rubakwiriye bazamenya yuko ari njye Uwiteka amen Uwiteka arangije arambwira ngo ibi ngibi mbwira abantu batabyitiranya n'ibyahise ahubwo ibi biri imbere abantu nibanga kwihana biri imbere yacu dukomeze shimira abanyarwanda barimo kumva ubu butumwa kandi namwe ndabashimiye imana yagize neza arati komeze ibahe imigisha ibyo muyifuze ikomeze kubibaho kuko ibi ngibi ni ikintu gikomeye kivuga butumwa ngo abantu bumve kuko nubwo ngenda hari aho nabasha kugera kandi abahanuzi barahari usibye ko naburanye ngo abahanuzi barengenye reka nduhuke ndambwira ngo nakubwiye ko nzahora nguhindura mushyashya nkakuriza imisozi ukagenda ibibaya ukamvugira ibyo ibimbwira yarambwiye ngo mwana wanjye kuko inzoka ziyubururu urabizi ndavuga ngo ndabizi yarambwira ngo nge nzahora nguhindura mushyashya nawe uzabona ikiyubururu cyawe ariko kugira ngo mvugire hati ibi byose imana yagiye imbwira ntabwo byatuma nyivaho ndashimira imana yampaye umutwaro ukijijwe n'abana banjye bakaba bakijijwe niyo njya kuvuga ubutumwa mbanza guhera mu rugo rwanjye nkababwira tungu muri abana bacu ariko muri na bene data umuntu wese azi guhitamo ikibi n'ikiza ubutumwa mubanze mubwumve kuko buriya inkuru za Yeri zankoze ahantu Yeri yanze kuburira abana be nyuma aza kumva inkuru mbi ko bashize icyo gisho cyamubereye ikibazo burya nyuma y'igihe ngo si igihe hari igihe ushobora gutekereza gukora ibyiza ariko byarangiye ariko njye numva nakazirikanye n'itorero ryanjye ryo mu rugo kuko ijambo ry'imana rivuga ko ijuru rya mbere ritoya ari urugo ruzima data nawe imana ibigushoboze kandi kuba kiri gukomereza mba numva mbijemo kumva ndanabikwifurije yego amena yongera gasubire ijambo ry'imana rivuga ko urugo ruzima rurimo amahoro rurimo guhuza ari ijuru rito amina nanjye mpise nkubwira ngo nkwifurije urugo ruzima rurimo amahoro kuzura umwuka wera w'imana kubakirwa nayo no gukomerezwa nayo igukomereza amaboko rero ongera ubinyature bwa gatatu amina haleluya nkwifurije urugo ruzima kuko ari ryo juru rito haleluya wowe ubwawe n'umufasha wawe amina imana ibuzuza umwuka wera mugirirane inama nziza kandi nzima buri muntu wese anyurwe anezezwe n'iby'imana ndumva ibyo nabyo bijemo kwifurije urugo ruzima no kunyurwa n'ibyo Uwiteka kandi ugakomezwa nabyo amina umugisha kuri wowe nabi Uwiteka imana yiteguye kuguha amina urubyaro rwacu ni umugisha imana izaguha urubyaro rw'umugisha yego imana ishimwe amina urakoze twakomeje twakomeje
Mana yacu nishimwe kandi Yesu niyongere yamamari. Ndagira ngo mbwire abantu bumve ibingibi. Abantu benshi batesheje agaciro by'Imana. Ntibashaka ko binumvikana. Ariko ndashimira Imana kuko itagibura kugenza. Iki data twese yarakimbye ati mwana wanjye naho abana b'abantu bakwima ijambo. Nge nzagutambutsa kuko ni nge cyemezo cy'ambere kiriho gikomeye. Yego. Nshaka ko abantu banjye bumva. Yego. Kije nangize ikibazo cy'icyemezo. Birangije rambira ngo n'abapagani barabigendana. Icyemezo kizima nuko ndi muri wowe. Yego. Amina. Kandi ibyo uvuga bikumvikana. Ndashimira Imana araho naciye ari mu nsengero nta muntu nigeze mbona yihagararaho. Nubwo abantu wenda bumva nyuma bakibagirwa. Ariko nge ndashimira Imana kuko yambwiye ko ikimenyetso cy'ambere impaye. Hari uko ho nzagera hose abantu bazatura ibyaha byabo. Yego. Hari no muri ayo masoko nagiye ngera mu Mutara nageze za Nyungwe naragiye Nyamagabe mbese iki gihugu numvaga ko nyirangije kuko navuye muri Nyungwe numva ko ariho hantu Imana imereye kuruhukira kuruhuka kugenda mvuze ubutumwa bihagije ariko irambwiye ati wabira cyakomeje kuko uri hari ikintu gikomeye mushumba wanjye yigeze yambwira yaransanze ndi kumwe na bene data nka batatu b'abadiyakoni arambwira ngo umva mukozi w'Imana we ngo Imana muri no minsi yaransanze irambwira ngo arambwira ngo Imana yarambwiye ngo ninze nkubwire ngo yaguhaye ibikometwe tudashoboye kuvuga ngirangije ngira mubwira ngo nambwire ngo nimvuge vuba vuba muri iki gihugu cy'u Rwanda ngo kuko no hanze ngiye kujyayo ndashimira Imana yanyuze no mu muyobozi wanjye akabimbwira ari gihamya cy'abene data b'abadiyakoni dukorana umurimo cyo gene maze imisi nyibwira atari ku bundi Imana ndashaka ko binyuze no mu bayobozi banjye bakamenya uyukuri Imana igituma umuntu akagenda ku buryo nanjye mu gihe cyo kukuvugira batazabirwanya ndabishimira Imana ko Imana yabicishije mu mushumba wanjye. Amena. Amena. Kandi ndashimira Imana rata. Iyo mvuga ibinezezwa nuko n'abakristo bacu ku mudugudu mbona turi umwe turahuje mbona hari mu rukundo. Yego. Kuko burya hari ijambo rivuga ngo nta muhanuzi wabo nubwo hagira wenda bamwe nubwo bashaka gupinga ariko njya mbona tuhujije. Yego. Kuko niba umuntu yarwaje akavuga ati mwene data nabonye hari imbaraga z'Imana ziri muri wowe. Ziri muri wowe zikora. Ngwino usenge. Nubu ndashima Imana ubwo nakubwiraga ngo nasubiye inyuma kuzana umwana. Ntumaho ngo bamunzanire ku rusengero. Iryo joro nagiye gusengera mwene data rufite umwana bateje amahembe. Harimo azamuka mu nda gakubita umwana agacisha amaraso mu kanwa no mu mazuru. Ariko Imana yambwiye ati ngaho ihute ugende utegeke nakubwiye ko nzakomera kujya uzagenda. Ariko ngendera ku nshingano y'Imana. Yambwiye ko itazanyemera kujya ntazajyayo. Yego. Yambwiye ati aho nazakomera kujya nubwo bazaba baguhamagaye ntuzajyayo. Ariko nzakomera kujya uzagenda. Nangiye ngezeyo ndavuga ati muri abanyamugisha. Yego. Ndashimira Imana yakijije uwo mwana iryo joro ryo wa gatandatu. Hejo nkajya mu murimo w'Imana. Yego. Umwana ari muzima n'ubu ni muzima. Imana ishimwe cyane yagukoresheje. Kandi ndashimira Imana tunari kumwe rata. Amina. Amina. Tutanari kumwe. Yego. Imana yacu bihari cyane. Naba ndiri yurahanga. Ituma naho ririho. Yego. Gusenga birumvikana iyo duhuje umutima dufatanyije kwizera. Yego. Imana ikora igitangaza hafi ndetse nakure. Yego. Haleluya. Amina. Yarambwiye ngo mu Rwanda ndetse no mu mahanga hose ndiyo. Mm. Weho umwana wanjye gusa ujye usenga wizeye ubanze wigisha abantu byo kwihana. Mm. Kuko hari uzaguhamagara yazize ibyaha bye. Yego. Azabanze yature. Mm. Namara kwatura. Yego. Ufatikanye nayo kwizera usenge nange nzakureka ko ndi Imana. Yego. Ndi kumwe nawe aka kanya nkikomeje. Mm. Ndashimye mira Imana hari umubyeyi byose ampamagara wo muri Kiyombe. Yego. Ahantu bita Kiyombe simuzi nawe nanze. Yego. Icyo akora kubwo kwizera yumvisha inkuru z'ibyanjye bamubonye agiye gucika amabere baramubwiye ati umukozi w'Imana uherutse kuzenguruka ahangaha Nyagatare mu Mutara arazenguruka yadusengeye ari mu masoko amasoko turayahagarika twarakize muhamagare dufite nomero ye. Ndashimira Imana uyu mumama yarampamagaye ndabanza ndamwatuza Uwiteka arambwira ati rero mwana wanjye ntabwo nshaka kumwica ahubwo kiriya nicyo mushyizeho kugira ngo kimukebure yarankoreye arangije arabireka. Uwiteka arambwira ngo ngaho mubwira abanze yature. Ndashimira Imana burya Imana yacu ntabwo igitubeshya. Haleluya. Ntabwo igitubeshya. Naramwatuje ndamubwira ko Imana imbwiye yuko watambitse ibirenge urabanza wature. Sinkuzi nawe ntunzi. Ariko njye uko nteye nta kiguzi inkwaka kuko Imana yambwiye ko yambwiye ngo nimbwire abantu yahaye itarano yayo ku buntu nta kiguzi baciye. Irambwira ngo mbabajwe nuko abo bantu iyo tarano bahinduye urucuruzi.
yarambira ngo bambwirire ngo abo bantu bahembeshereje mwisi naje bateze nta nibihembo ngira akabazo ndahibiratiye ibi bintu se birashoboka irambira ngo harabona hahiterano yo gusenga nange mu basenze ndimo irambira ngo aba bantu ikimbabaje nuko umuntu aguhamagara yarembye yahamagara uwo muntu ati ndashaka kunsengera yagera akamubwira ati ndabibona ko urwaye urembye ariko nago nahagurukiye ubusa yego irambira ngo bakajya mu biciro cyane umuntu agaca ibihumbi 200 cyane rwose umuntu kuko abawe akavuga ati mbabarira ntayo mfite ati none urazana ijana uzana ijana ndakavuga ati ntayo mfite icyo ukora wenda kubwo umubaro mfite ndabona 50 wite ko zuko ntiyambwiye yarambiye ngo bambwirire ngo mbese ko uwo muntu ugiye gusengera icyari kumuzanzamura akize ukitwariye n'umusonze n'umwishe bundi bwa kabiri witeka arambira ngo mbabwire ko itarano ye bahereye ubuntu ariko bakaba bayigize urucuruzo nta juru bateze nta n'ibihembo yego mana yakira babaye abantu baratandukiriye ariko ndi hano tuganira narayibwiye ati rero umwami wanjye urakoze kuko ibi bintu bimbwenge sinarinzi ko binabaho yego ariko ibimbwiye ndaje mbivuge sinzabiceceka yego ndibwiye ati ariko noneho naho uzanuma nafite itike ngiye naho nzajya iteka z'ubwenge arambwira ngo rero umwana wanjye uyu muntu naguhamagara udafite itike ukamuhakanira nakubwira ati ngiye ndemera nyiguhe uze unsengere uzayifata ugende umusengere ariko nta kindi utumwe kujya kugira gute ku mwaka yego ariko buriya ngiye ngira nipfunwe rata Imana inyihera amafaranga kuko ubu tubona turebana ngerageza gukoresha itike yanjye nkazenguruka rimwe Imana igeze kubwira ati uwanze kunkorera mu rutoki ndebamo ibitoki kandi ubwo nari mfite gahunda yo kugira ngo nanjye birengere abana mu rugo bitugirira umumaro yego ariko Uwiteka arambwira ati biriya bitoki biteme ubwo umugabo yanjye yari ari mu murimo w'Imana nawe ari kuvugira Imana ndangije ibitoki narabitemye ndagira ngo mbwire abantu banyumva reka dukorere Imana ari nta kindi kintu turebyeho ngo kitubuze umurimo w'Imana kuko hari igihe ureba ku bintu byawe ukabikomeraho kandi utazi ko ejo uzabirya Uwiteka arangije arambwira ngo nimbwire aba bantu rero gutyo nanjye nari mvuze arata ngo Imana impa mfite ipfunwe impa ubushobozi kuko n'uyu mwana kuvuga ngo ndamusiga byari ukugira gute kureba ku buzima bw'iyi minsi duhagaze mu mvuga ati nakoresha ya andagakora iki ariko hashimwe Uwiteka kuko kumvira Uwiteka nibwo bwenge no kuva mu byaha niko kujijuka twakomeje Imana ishimwe iryo naryo nirikiyeho kuko Imana yarambwiye ngo nukavuge ngo ako ngako yarambwiye ngo iryanjye ni ijambo rikomeye kandi yarambwiye ngo iyo nkoresheje itegeko ibintu byose biremera yego icyama abantu bose bakamenya ko Uwiteka akoresha itegeko yakoresha itegeko umuntu yanze kuyikorera ikamuca akaboko akayikorera afite kamwe ibyo birashoboka kuko Imana yo nta kibihombye icyo ishaka ni ukugira ngo tuyivugire abantu bajya bahura n'ibibazo twe turengere tutarahura n'ibyo haleluya amen hatariho ingaruka ni byiza turacyakomeje ngeze kwivuga butumwa Imana yampaye yego iri vuga butumwa n'iryo kuri uyu mwana tugeranyeho yego amena amen ndimo ndagenda nkibagirwa nta kibazo nta kibazo yego Imana yarambwiye ngo mwana wanjye ndigendanye na rya jambo wasomye ryo muri Ezekiyeli yego ni bwa butumwa ngo buracyashoriranye yego irambwiye ngo si ibyo gusa si ibyo gusa mpamagarira abagabo irambwira ngo bamamagarire bambwire ngo yemwe bagabo mwe ubwo mba ndi mu biterane nabigezemo yego ubambwire ngo nabaremye mu ishusho yanjye mbakunze yego ngo ariko barangije bikitegeko ryanjye birambabaza irambwira ngo dore itegeko ryanjye bishe ngo kandi uyu mugabo atanze itegeko mu rugo rwe ntawe urivuguruza data buriya watanze itegeko mu rugo ukabwira umufasha wawe mukajya inama ukanongwa uti kubwiye iki ngiki gikore gutya usanze kitakozwe amugwita ariko buriya wampemukiye ejo uzagorore cyane sigera ati niko bigenda ku bagabo bose ariko iyo atagoroye burya umugabo ajya afata imyanzuro cyane Uwiteka arambwiye ngo nawe rero agiye gufata imyanzuro arambwira ngo bagiye inama n'abagore babo bavuga ko kurera batabishobora bahitamo kwica irambwira ngo mwana wanjye nakubwiye ko muyize ari ivuga butumwa ku bagabo bica
n'abagore babo bakica ku basore bica bafatanyije n'abakobwa bateye amado iteka arambwira ngo ubwicanyi buragwiriye amarira jambo ryo mu byahishuwe ibice bitatu ari jambo rivuga ko udakonje kandi ntubiri yego ube nakazi yaza yego ngiye kukuruka ngiye kukuruka iteka arambwira ngo ibyo bingeze ahantu abantu ngiye kubahana ariko babwire narabahana umuntu wese wumva ubu butumwa yature ibyaha bye yihane mubabarire kuko amarira bikururiye ubambwira ko amarira bikururiye nibatihana nawe uzayabahuza yego Imana iki ifite n'iki ni imbabazi yego ndavuga ku bantu bumvishira itangazo izo nzira barimo kuzinyura mu siko abagabo bose babikora yego ariko hari ababigize umwuga babikora yemwe yarambiye ngo hari n'abadamu babikora batagiye inama n'abagabo babo irambwira ngo ibyo byose yarabyitegereje mu gihugu cyo mu ijuru birayibabaje irambwira ngo Jehova avuba ivuge hanyuma irambwira ati Moyize ntabwo agomba gusigara amateka ya Moyize navuga ngo ni maremare kuko Uwiteka yarambwiye ko ari ivuga butumwa yego njya mvuga reka mbivuge uko mbyumva yego haleluya ndashimira Imana yanyongeye umwana mu bana bane nari mfite batandatu ikanyongera undi yego abantu bajya bagira nabi bagahimukira abana babo bakabica abandi bakabajugunya ku mihanda bagihumeka ndashimira Imana ko umwana wanjye ari muzima ariho ahumeka yego amina Imana yarambwiye ngo Muyize nivuga butumwa ndi mama we umutware wanjye ni papa we yego ariko buriya abandi bari ahantu barimo bararira banariho banabuze ukuntu mbivuga ariko uri umuntu uri kubyumva haleluya irambwira ngo uzambwirire abo bagabo bakora ibyo ngo uzababwire ko abana baruta Muyize bavutse mbere ya Muyize bakabaye barakuze bagakorera Imana n'igihugu bakagwiza ubwenge ni bakiga bakagwiza ubwenge n'imbaraga bakazakorera Imana n'igihugu bo bakabaye bakorera Imana n'igihugu ngo bambwiriye ko babakize ahacecekerwa mbireba bikambabaza Uwiteka arangije arambwira ngo ubabwire ko nabangana na Moyize bakabaye barimo kwiga bagwiza ubwenge n'imbaraga bakazakorera Imana n'igihugu ubu nabo bashyizwe ahacecekerwa mbireba birambabaza Uwiteka arangije arambwira ngo bambwire ngo ndetse n'abandi barimo gupfuba ariko Uwiteka arambwira ngo ntuzamusige icyo ni icyitegerezo cy'abantu barimo guhemukira abakabaye babaho bagakorera Imana n'igihugu dore ijambo rikomeye Uwiteka yambwiye yarambwiye ngo aho umubyeyi yakabaye ari mu bana bane batanu abarera anejejwe no kubarera bari mu iterambere anezerewe no kubabona umugabo nawe abacira inshuro kuko buri ijambo ry'Imana riravuga ngo abagabo bazabona ibyo kurya bihishe cyuye cyane umugabo yihishe ahahira abana ahahira umugore ijambo ry'Imana nzi ko ryambwiye kandi ni nako rivuga ngo abagore nabo bazabyara barushye yego ntibyaturutse ku cyaha cya Adamu na Eva se iryo uwo ni umurage Imana yahaye ubwoko bwayo kandi ndayishimiye kuko ikora uko ishaka ikagenza uko ishaka Uwiteka arambwira ngo abo babyeyi bashyize babana ahandi rya terambere ryabo ntaryo barora ngo ahubwo nibo bishyize muri rya terambere umubyeyi aho yakabaye n'abana niwe wihinduye inkumi Uwiteka arambwira ngo bamaze kwihindura inkumi barebye abagabo babo basanga ari pirate batagendanye n'igihe barimo yego ngo bajya gushaka abandi babanyuze ngo n'abagabo bakabaye bahahira b'abana bajya gusenya ingo z'abagenzi babo yego ngo nimbabwire ko ari koranabuhanga Satani yazanye ryo gusenya ingo kandi zirashize data yego uretse ko Imana yabirumye gutya twe turebesheje amaso y'umubiri n'izishize cyane rwose ibiriho muri iki gihugu cy'u Rwanda n'ibiteye ubwoba birakomeye Uwiteka arambwiye ngo ubusambanyi buriho ubu ngubu n'ubwicanyi burenze ubw'isodomu n'igomora n'ubw'isodomu yaharimbuye ibabajwe n'ubutinganyi buhari arambwira ngo ubutinganyi buriho ubu ngubu umugabo ku wundi umugore ku wundi amatungo abantu ku matungo Imana arambwira ngo birayibabasha ariko ndabwira abanyarwanda banyumva
ubu butumwa barimo kumva banyemerere nabo banawukwize mu bandi bagenzi babo bo babuteza amatwi kuko nago ahantu hose ariko nahagera yego icyakora nemereye imana kuyikorera yego imana ishimwe irambira ngo bambwirire ngo ingo zirashize ngo noneho babwire ngo umuntu wese acyumva itangazo yego afata umwanzuro wo kwihana ibyaha bye imana imubabarire intego nuko tubabarira ikadukiriza igihugu tukabona amahoro ariko naho ubunda amahoro arabuze yego nyene da nawe birebye amahoro arabuze nuko ibibazo bya buri umuti yego yarambiye ngo ikibabaje nuko nabakabaye bayivugira ubu ngubu babihagazemo barimo kubihamya birayibabaje birangije nambwira ngo muyize nivuga butumwa uzakubaza ibyo uvuga uzamubwira arebe muyize amenye ko nawe yashyize ahantu yakabaye angana nawe cyangwa amuruta arimo gukorera imana n'igihugu imana ibabajwe nuko habuze abantu bo gukorera igihugu ngo banayikorere bitewe n'abantu bifatiye umwanzuro ubwabo kandi ijambo ry'imana rata nubwo tutaryinjiramo imana yabwiye saburahamura ngo imuhaye kubyara kororoka yego abana bakangana n'umusenyi wo ku nyanja cyangwa inyenyeri ariko abantu iryo tegeko bararyishe yego witeka arambwira ngo ibyo biramubabaje arambwira ngo ababwire bifatire umwanzuro vuba ntarawo bafatire icyakora ikintu gikomeye yarambwiye ngo nimbwire abantu kuko ibyo twabonye biroroshye ibije imbere yacu ibyo bikomeye yego bikomeye kurenza ibya mbere ariko arambwira ngo abantu bakagize matwi yumva bakumvira Uwiteka nawe akigarura akatubabarira yego imana ishimwe kuko icyayo ni umutima w'imbabazi kandi nago ihaniraho yego burya ijya guhana yahendahenze yego iba yahendahenze irambwira rero ngo butambutse vuba vuba ntutinye nanjye ndi kumwe nawe ndetse ntawe uzagutunga urutoki ahubwo abantu bose bazanezezwa no kubwumva imana yarashyigikiye bwacu ahantu hakomeye henshi nta kirwo mvuga ariko ndashima imana ko yashyigikiye aho nibwiraga ko ntatambuka ngo ngaruke nkabona ndatambutse kandi ndagarutse kuko yarambwiye ngo niyo mwami ukomeye utavogerwa rata reka duhe imana icyubahiro kuko itajya ivogerwa haleluya ikoresha itegeko ryayo ibintu bikemera n'itegeko nirwana n'itegeko ryonyine ibintu byose cyatse bikabaho yarambwiye rero ngo ubwire ubwoko bwanjye ko ari imirimo y'intoki z'amaboko yanjye nabo banyumvire mbakoreshe uko bikwiriye yego hari ikintu nabonye nabwira wenda abakozi b'imana nabo barimo kunyumva yanyeretse ikintu gikomeye irambwira ngo hari abunzi barimo kunkorera umurimo hari abashumba bashumba neza nk'ababibona hari abapasitoro bari mu murimo neza ariko irangije irambwira ati icyambabaje ngiye kukikwereka icyababaje imana ni babandi barimo kuvuga ko bayikorera ngo ariko atariyo bari kugira gute atariyo barimo gukorera irambwira ngo abantu barimo kubinyuza mu ijambo ngo bari gukorera imana ariko bafite ahandi barimo kunyura abakozi b'imana hatabanyumva bagiremo umuhate bagire imbaraga zo gukorera imana kuko imana yacu ntabwo iriba ku cyubahiro kandi ubwo ireba ku gihagararo ireba mu mutima haleluya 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 ndashimira imana ireba mu mutima yarambwiye umuntu umwe reka mbanze mbivugeho yarigishije arangije aravuga ati uyu mukungugu mureba niwo twakozwemo buriya njye mvuga iby'imana ntumye ariko icyo ngicyo ndatatire ndakivuze kandi cyaramfashije aravuga ati rero ibyo twakora byose uko twagenza kose yigishaga ku ijambo rya Kahini na Abeli uburyo Abeli yatuye ituro rikemerwa Kahini rya atuye rikagwa kubera ko byari bijonjoje arangije asobanura avuga ati ubu butaka tugendeho nibwo twabubungamo kandi nibwo budutangira raporo haleluya nuko data wo twese ahita nsanga tumva mwana wanjye nuwo uzatinye kunkorera mwuka wera naguhaye n'ubu butaka ugendeho nibyo gutangira raporo nzima amina amen umuntu yataye gutangira raporo maka kuvuga ibibi kandi atari byo ukora witeka arambwira ngo umukristo wari mu ibanga imana ishimwe hanyuma arambwira ati tega amatwi nkubwire kandi nkwereke nari ndimo gusenga mbabaye mbere cyari kimbabaje ndakikubwira rata nari mbabajwe nuko sinzi niba ubyibuka 2013 habayeho ikibazo cyane yego abahanuzi bajya guhanura batereka da mu bacecekesha
warabibonye nawe yego warabyumvishe cyane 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 yahantu nkunda kwihera nkamagara imana ndi ngenyine nta gikundi uzi ko abantu benshi bakunda guhura bakaba ibikundi nyine bagasenga ariko witeka arambira ati hari yahantu hazamo abantu bafite imbaraga abakozi bahembwa abasatani atabo ngo barazakabura ubwoko bwanjye bakabamuramo imbaraga ariko arambira ati mwana wanjye uziherana nange nzakubwira cyo gihe nifite umubabaro munini kare no bagenda zaceceke by'Imana mbira nari mufite kuko nabonaga abahanuzi bagenzi banje bamwe bacecekeshwa ninginze uwiteka arambira ati mva mwana wanjye hari abiyitirira ko ari abashumba cyangwa abapasitoro bari intama batari bo hamwe ngo bari intama nago bashaka ko ibyo bimenyekana ariko surata nago biri kumenyekana ntitwabibonye buzi koroniza yarambwiye ngo abantu benshi bagiye guhinduka ibikatsi ariko arambwira ngo we mwana wanjye ne kumwe n'umuma mumwe ngo mwebwe mbarinze kuba ibikatsi ndashima Imana bari gukora umurimo w'Imana gikondo ntibakorera arashima n'Imana hanyuma Uwiteka arambwira ati amaze kumbwira icyo ngicyo nyuma yaho nkomeza kuririra Imana mvuga ati Imana ibutsa abantu iby'umurimo wawe baragukoreye ongera ubibutse iby'umurimo wawe bongere bagende neza Uwiteka arambwira ati reka nzengwereke rero baba ndimo kukubwira njye mbona mukababona mukabona ko ari abakozi banjye ariko bamwe si abakozi yego bene da reka nkubwire hari umuntu ejo bundi wamenye amabanga ya Satani avuga ukuntu yakoreye kuzimu n'ukuntu yatangaga imbaraga ngo arimo akantu bita amayikoce kakuma ubwo urabizi nawe ujye ubyumva binaca kuri bica uko byumva ariko yabwiye umunyamakuru ati uko byagenda kose aho kugira ngo mbimbwa iminsi yose nabi ntari umunsi umwe nkipfira yego haleluya uyu muntu nabihagazemo neza nkuri pe nanjye kandi reka nkubwire numva mbihagazemo neza ndambwira abantu ngo navutse rimwe nzapfirindi mbwira abantu ataho kugira ngo utinye guhamya ukuri guhamye niwumva urimo neza ariko utaragushakisha yego hamya ukuri kuko ukuri konyine kuratsinda navutse rimwe nzapfirindi yego wanjye guhamya urupfu ni ryo rembo uzarunyuramo haleluya amen reka nigarukire ku cyo nakubwiraga Uwiteka arangije nyuza abakozi b'Imana imbere yanjye mbareba baratambuka ariko nyuma haca abandi bacaho mbabona ari abakozi b'Imana mbabona ko ari abapasiteri bambaye za karuvati urabibona ko bambaye neza none warambwiye tukomeza bari witegereze ndabitegereza mbona bari kugenda badandabirana bidandabiranya byisha abantu yego mbona bari kudandabirana ambwira ati komeza ubarebe ndagomeza ndabareba bagiye kungeraho mbona babonye ko nababonye kandi mbona ko banzi barangije mbona barakebereje Uwiteka arambwira ati komeza ubarebe none urebe mu bitugu byabo baragiye bamaze gusa naho wanciyeho ndebye mu bitugu ndagira ngo nkubwire ikintu nawe ujye ubona gifatika kigaragara urabona mu makabari habamo bya bintu bimeze nk'ibiziriko biba bizungabana umuntu agaca hagati yabyo yinjira ajya kurya cyangwa kunywa mbona ya makote arimo kugenda yigira gutya ari ibishabure byizunguza nka bya bintu byo muri kabari Uwiteka arangije arambwira ngo mwana wanjye ndagira ngo nkubwire mubabona mu makote ngiye nkababona mu bishabure narababaye rambwira ngo umva nuceceke cyo kwa ndashimira Imana abona amenye narabasanze birangiye we tatwa twese yarambwiye ngo mpamaze ubwoba narabasanze kandi mbona bigize mu maro ariko arambwira ngo abo bagiriwe umugisha abandi hari benshi ndimo kubona bameze batyo mwebwe mutuye muri Kigali murabazi bashinze ngo n'utubari ubu ni wacu barahari barara mu tubari adashobora gutinya ko ari ku muhanda nkangaho ukabona koze igiteye isoni Imana yigeze yambwira ngo intamenyekane intakekwa nzikize ku mugaragaro rero Uwiteka arambwira ngo imirimo yirakomeje yibereye mu kazi twicyo dusabwa ni ukumwumvira Imana ishimwe amena icyo nzi cyo shimi Imana ariko se Imana reka nongere mbwira abanyumva Imana yanyeretse ikintu gikomeye cyane ubwo numvaga nari ngiye kurangiza yego ariko irambwira ngo se iki kukibagiwe kandi kigomba kumvikana irambwira ngo mwana wanjye abari ubwoko bwanjye bacuruje forode ayiwe ariko kugira ngo ibinyereke ibyo narabanje ndi mu rugendo ndimo kugenda mbona umukozi w'Imana nzi neza cyane mbona anyirutsa akimbiranya yanjye yiruka cyane
yari afite imyenda urabona ncuruza imyenda bamenya ko ari yo ncuruza yego noneho iyo myenda yirukanka cigatiye nkuko mfasha uri gitabo cy'indirimbo na bibiliya ariko nitegereje wanyirikaga nciye ho yirukara mbya titegereze neza ibyo afite yego ese si imyenda atitegereze neza nitegereje neza mbona afitemo buriya bucupa bita ngo ni za chifu cyangwa se kanyanga ngiye kubona mbona nko mu mwobo hariya mu mukingo mbona hacitsemo umwobo munini mbona wa mwobo winjiranyemo bya bintu ariko yinjiye muri wa mwobo yinjiranamo na nyirahuku ndagira ngo mbwire abantu barimo kunyumva biteje amatwi kandi umuntu wese yifuze gusubira mu murongo yego birangiye mbona yinjiranyemo na nyirahuku maze kwinjiranyemo na nyirahuku mbona haje gitagangurwa kinini cyane igitagangurirwa mbona kirubatse kiraboshye wa mwobo kirawusiba gitagangurirwa cyeze yego ndakize ubona aho cyubatse ko biba ari ikintu cy'umwijima kimeze nk'igihu yego mbona ikitagangurwa kirubatse mbona umwobo kirawusibye ako kanya mbona haciho polisi ihuta cyane yego polisi ingeza yambwira ngo nta muntu uciye ayihuta ndababwira ngo ntawe mbonye kuko numvaga uhita mutangaza nta kintu biri bumarire bamaze gucaho ndabwira imana ati ibi bintu ubundi mbonye ni ibiki ko numva binteye ubwoba nsa n'uwibwe na gatotsi ndongera njya mwiyereko witeka arambwira ngo umva mwana wanjye nkubwire bwira bita ubwoko bwanjye kandi ubu ngubu batari bo batukishije izina ryanjye barimo baracuruza forode barimo gucuruza ibidakwiye gucuruzwa irambwira ngo uriya muntu ubonye agiye mu mwobo n'ubwihisho mbaye muhaye nyirahuku yinjiranyemo nayo ni umujinya wa shitani irambwira ngo nyirahuku irambuye iyo uyibona ubona ari akantu keza ngo ari kwirambuye gato inzara zayo irakaye yagushishimurika kurangiza ndabwirwa ngo abantu bibiki bizabashishimura witeka arangije arambwira ngo cya gitagangurwa wabonye cyubatseho ni agakingirizo mbaye mbashyizeho ndacyabahendahenda arambwira ngo ariko kuko banze kumvira agakingirizo ndimo ndagakuraho ndabatanze irambwira ngo bamwe bagiye mu mazu y'imbohe kuko ibyabo bigaragaye ibi bintu nubwo mbikubwiye nk'uko imana yabimbwiye ariko no mu matwi yawe cyangwa yanjye tugenda twumva ibintu abantu bakora yego ariko icyo ni ikimenyetso gifatika cy'uko imana iri gushaka abantu bayo irongera inzanira ijambo ryitwa kwiyoberanya ko abantu biyoberanyije rya jambo ryo mu gitabo cy'abami nakubwiye cya mbere ibice 14 uhahereye ukageza ku murongo wa 14 harabisobanuye yego mbaye nkugaruka inyuma imana yampaye ijambo rivuga ku ibumba ryayo impa muri Yeremiya ukageza ku wa 10 ndagira ngo urisome Yeremiya 18 umurongo wa 10 witeka yarambwiye ngo njye musaba ibihamya akambwira ati mwana wanjye ndabiguha kandi ndashimira imana rata ibi nkubwira se ubundi ubu iyo data wa twese wo mu ijuru atanyigishaga ari kubimenya ayo ntibyari bikunde ndashimira imana ko yambwiye ko izantuma mu bakomeye n'aboroheje kandi iby'impaye bizanyura imitima y'abantu Yeremiya 18:10 aravuga ngo ariko bakanga bagakorera ibyaha imbere yanjye ntibonge yego ibice 18 murongo waho wa mbere kugeza ku wa 10 yehe aravuga ngo ijambo ryaje kuri Yeremiya rive ku Uwiteka riti haguruka umanuke ujye mu nzu y'umubumbyi niyo nzakumvishiriza amagambo yanjye nuko ndamanuka njya mu nzu y'umubumbyi ndebye mbona arakorera umurimo we ku ruziga yego nuko ikibindi yabumbaga mu ibumba gihombera mu ntoki z'umubumbyi maze aribumbisha ikindi kibindi kimeze uko ashaka maze ijambo ry'Uwiteka rinzeho riti yemwe ab'inzu ya Isirayeli mwe mbese sinabasha kugenza nk'uyu mubumbyi ni ku Uwiteka abaza dore uko ibumba rimeze mu ntoki z'umubumbyi niko namwe bimeze mu ntoki zanjye mwa b'inzu ya Isirayeli mwe igihe nzavuga iby'ishyanga n'iby'igihugu ngo bikurweho bisenywe birimbuke ariko iryo shyanga navugaga niriva mu byaha byaryo nzareka ibyabo nibwiraga kubagirira kandi igihe nzavuga iby'ishyanga n'iby'igihugu ngo mbashingishe intege kandi mbameze ariko bakanga bakorera ibyaha imbere yanjye ntibumvire ijwi ryanjye nzahera ko ndeke ibyiza nari navuze ko nzabagirira amen amen imana ishimwe amen iryo jambo niryo yamaye ku ibumba yibumbiye yego turi ibumba ikibabaje ni uko imana ibabajwe n'uko abantu umurengwe utumye bayibagirwa yego ariko imana yikomeje imirimo yayo imana ishimwe amena
nukuri komeje imirimo yayo kandi ntizatera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro. Haleluya, amen. Nukuri cyubahiro ni cy'Imana, nabwo izigera itureka. Yego, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Nejejwe rero ni Imana mu mutima wanjye kuko ibyo Uwiteka yambwiye ko nzicara nkicarana namwe. Buriya ni wowe Uwiteka Imana yateguye ko tuzicarana mu buzima bwanjye. Natangaga ubutumwa nkazenguruka, ariko bumaze kunyura imitima y'abagumvishe bafite n'ubushobozi bwo kuvugana namwe, barangiza bavuze turashaka ko buca no kuri radio. Imana ishimwe, Imana yimbazwe. Hari ijambo rero yambwiye ngiye kukubwira, ngira n'abanyarwanda bose ndetse abari mu mahanga n'abanyamahanga buriya bajya bumva. Uwiteka yarambwiye ngo ubambwirire ama ijambo rivuga riri muri Zaburi ibice 50 uhereye ku murongo wa 16. Ni ijambo rivuga ngo mbese wiruhiriza iki? Ubwo ndashaka kubwira abantu bica ibintu babizi bakirwa bese bavuga ko bakorera Imana kandi atari bakorera. Ngo wiruhiriza iki? Ushyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe. Ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe, niko iryo jambo rivuga. Ndumva mfasha tukarisoma. Reka turisome, navuga ngo ni ubwo uri inyanga guhanwa. Ridusomere ababyumva babyumve. Kandi Imana ikomere umugisha wamfashije cyane. Amen. Internet byatumye nsubira mu rugo kuzifata wa munsi. Nari nazi bigero ndavuga atari kuko ndi kumwe na bene data. Ndajya mbabwira aho Uwiteka yantegetse kubabwira gusoma, bansomere nsobanure. Yego, turasoma hehe? Ni Zaburi. Mu bice 50. Zaburi bice 50. Numurongo wa mbere. Umuro bice 10 ibice 50 ngo 16 ari wihera. Numva ari kugeza 24 nibekeza. Haravuga ngo ari ku munyabya umurongo 16 aravuga ngo ari ku munyabyaha Imana iramubaza iti wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe ubwo uri inyanga guhanwa ukirenza amagambo yanjye. Yego. Uko ubonye umujura wishimira kubana nawe kandi ufatana n'abasambanyi, ushyira mu kanwa kawe ururimi rwawe rukare mu buriganya, wicara uvugana nawe mwene so ubeshyera mwene nyoko. Ibyo bikora nko kuyorera ukibwira yuko mpanwe nawe, ariko rwose nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Nuko mwayibagirwa Imana mwe mutekereza ibi kugira ngo ne kubashishimura hakabura ubakiza. Imana ibihe umugisha. Byoroshye. Ntabwo byoroshye. Uwiteka arambwira ati rero bivuge cyane, ndashinshimiye Imana yarongeye imyaheririya jambo. Ariko iryo nkubwiye Imana iragira ngo ibwize abantu ukuri, kuko nta muntu azagira icyo agira ate uzagishyo yireguza. Nibyo nuko Imana ishimwe. Hanyuma irambwiye atumbwirira abakristo imijambo nasanze ari iry'abakristo. Zaburi ya mbere igice cya mbere umurongo wa mbere. Zaburi ya mbere igice cya mbere umurongo wa mbere ukageze usome ugeze kwa gatatu. Yego, haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi yabo ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha nticane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwazanwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Amen. Amen. Imana ishimwe. Iryo ni ijambo ku mukristo. Yego. Umukristo wumva ibi afatireho. Yego. Amina. Amina. Hari ikintu numvise muri iyi minsi Uwiteka arambwira ati bivuge vuba. Nari ndimo kubona nk'uko turi kuganira. Sibyo? Turimo turaganira. Abana barakina. Abandi barakora. Nagiye kumva numva. Nari ndi mu nzu ngiye kumva numva haturitse ikintu gisa naho gifashe isi yose. Yego. Giteye ubwoba, ishyitsi isa isi ihinda umushyitsi. Nanjye nagerageje kweguraho urugi ndareba, mbona abantu bose bahagaze, imirimo irahagaze. Mbona imirimo irahagaze. Birangije ndavuga ati sibi byo ni ibiki? Numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye bwira abantu kuko umuntu wese atunguriwe aho ari, babwire ko batunguwe. Ariko ikiruta byose ubabwire umuntu wese ashaka Imana ku giti cy'amenya uko abanye nayo yezwe. Yego. Imana ishimwe.
ibyo byose uwiteka arabintuma arambira ati rero ntuzaceceke yego ndumva ubutumwa imana yampaye yego ndabutambukije kandi imana ibahereza imigisha amen reka tugushimire cyane mukozi imana imakurata imana igumugisha cyane kuko yemeye kuvugira imana ubutumwa atambukije n'ubutumwa bukomeye ntago ndi kubaza ibazo byinshi nakubaza ikibazo kimwe cyangwa bibiri byonyine kubyekeye nabuno ubutumwa cyambere ndakubaza najye mbono mpimirongo uvuga imirongo ariko imirongo ntuyi ntugaragaza aho yanditse donc ukajya umbwira ngo dusome Zaburi 150:16 ubundi ngo dusome Yeremiya hanaha nasome nkumva birahura neza n'ubutumwa Imana yaguhaye ese bikora gute ku buryo uyitumenya aho Imana yaguhaye utarabyanditse ahantu ngewe rero Imana yatangaje ibi ngibi nkubwiye Imana isanga nsinzira ijwi rikampamagara rikambwira n'ukuri ko Imana ikamubwira buriya nubwo abantu bakunda kwandika se njyawe marayika yaranyigishije hari uhamya nyine ntagiye nguha ariko marayika anyigisha yaranyigishije anyigisha inyuguti bihekana bishyiraho anyigishiriza muri bibiliya kuko najyaga ngenda na kabibiliya ka papa k'isezerano rishya ko muri gatulika yajyaga asoma yari afite ibitabo byinshi ariko ko nange ndakafata ariko ngafata mvuga ati ejo naseba ndi umwana wo mu bantu bakomeye ubundi wacu bari bafite ibintu yemwe n'ubunge mama wenda cyamufite ni umudiyakoni mu ntambara narwanya Imana yarambwiye ngo ihangane ukomere kuko urugambo rwana ruzavamo gukizwa kwa bene nyoko ababyeyi bazakizwa ndashimira Imana ko yabahagakiza papa tumukimbwiye ndumva imyaka inishize ariko yatashye ari umugenama mu rusengero akijijwe kuko bamaze gukizwa basabye imbabazi nyinshi yego hamgati utubabarire nitwari tuzi ko dutanze ibintu biryoshye gutye uti byaje bite rero kumenya imirongo yo muri bibiliya mu mutwe iki hanyuma ubwo impamvu nari kugiye gutyo marayika anyigisha yanyigishije ndamusaba ndamubwira ati se komenye gusoma bibiliya wundi menya gusoma bibiliya ya nasomye ijambo rivuga ngo uzakunda ababyeyi be kubandutisha ntazabo wanjye ariko ubwo marayika yabaga ari hafi yanjye akambwira ati fatanya inyuguti n'inyajwi ubwo niko sibyo aho ngo hano uko mareka yakwigishije ubwo cyane cyavuga ni gute y'Imana iguhaye umurongo imirongo wende uze gusoma ibita byimareka mu mutwe ku buryo ushobora kubyira cyane kuko ni nomero yawe nayikubwira ntayirebye muri telefone ngihabwa inomero yawe iteka yambwiye ngo ikizakwereka ko nkwemereye kandi uburenganzira buhari ikizaba aricyo kizagufataho inomero yawe nyihamagara ntabwo mbye kubira telefone iyo yari anamenetse muri taburo hasigara akantu gato ku buryo nshobora kubona abantu bake na bake inomero z'abantu sinapfa kubimenya nubaye Imana aguhaye impano yo gufata mu mutwe cyane impano yo gufata impano yo gusobanura inzozi ibyo umuntu yarose yabimbwira uko abimbwira nkumva ijwi ndi kugenda ribisobanura n'ubu mu kanya dusenga hari umuntu waruzanye ibyo yabonye byamuteye ubwoba ariko uwiteka arambwira ati iki n'iki ni igisubizo cye kuko yarambwiye ibyamukuyeho yego mudamu arambwira ati ibintu birafatika icyo kirumvikanye hanyuma cyakabye imirongo yo muri bibiliya ifata muri njye ntushobora kubikura yego icyakabye nange kukubaza ngo icyatumye wemera kuza kuri Zaburi nshya ni iki kuko abantu benshi bajya bavuga hari umuntu umwe yigeze avuga ngo abantu hari igihe abantu baza gutanga ubutumwa hano twabanje kuba ari twe twababwiye ngo babivuge ese kugira ngo uzane kuri Zaburi nshya byagenze gute kuzana kuri Zaburi nshya wari usanzwe uzi iki kinyamakuru ndashimira Imana ni nabwo numvise Zaburi nshya abakozi b'Imana bamaze kunyurwa ngewe wundi abakozi b'Imana bahise ndatambuka mu muhanda urumubwiza utumubwira mu mihanda ndatambuka mu masoko nigeze nabikubwira yego mu mijyi nka muri Kigali ndatambuka nibyo ngibyo byuko Imana irambiwe umurengo abantu bafite imbwira ngo gende ubabwire ko mpagaritse indege imodoka ibintu n'abantu amasoko nyafunze n'isengero yambwiye ko ari umurengo w'abantu biteye ni ukuvuga ngo umuntu yakumvishije uri umuhanda urimo uratanga ubutumwa hanyuma arambwira ati rero reka nkubwira umukozi w'Imana numvishe nshaka kuguhuza n'umukozi w'Imana ukora kuri Zaburi nshya hanyuma ubu butumwa njye nagize ipfunwe ndashaka ko abantu bose babwumva amina nshaka ko abantu bose babwumva yego
yamaye urugero rumwe arambira ati nabakozi b'Imana narabakunze nubwo nange naricarana nabo ambwira ubuhamya bw'umuntu umwe yabohererejeho kandi ibintu bikagenda neza yego nabagira ishyaka ry'umurimo w'Imana okay yarambira ati nge ndifuza kumbera mama ese hanyuma se warabibajije Imana umva kuko bikwiriye kunyura kuri no kwari ibintu Imana iguhereza abantu ariko atari ngombwa ko binyura ku mbuga nkoranyambaga mbamubwire rero nabanje kuko yo ndashimira Imana namwe mbashimira kuko mwanyakiriye ngewe kugira ngo uriya abimbire ambwira ati turashaka ko ubutumwa bwa mama nge data aho twese ho mwije turi muri groupe dusenga sino bwa mbere yarabimbire yantumye umuntu uvuye mu mutara umutara ni kure iwacu yego yego araza akinsubuza arampanurira Imana irambwa mwana wanje rero ubu butumwa buratambutse buciyeho ku mateleviziyo buragiye guhuje n'abakomeye wowe urabona nta bushobozi n'ukuri kw'Imana suko kubeshya nge nta bushobozi nta bushobozi nari mfite bwo kuba naza ngahura namwe oya nabanje no kukubwira ngo narigishijwe kuzenguruka iki gihugu y'abatari Imana yego mbanara pfuye nk'abandi bose dayimoni yaramitanye yego ariko kubera umugambi ufiteho nkuko nawe ugufiteho amen nkuko ufite ku banyarwanda bose bari mu kunyumva kuba twarasigaye ntako twatanze ni urukundo rw'Imana Imana yagira ngo abantu bazumve iki yego ndabyumvishije hanyuma rero kuzahangaha nababwumvishe baranyurwa baravuga bati natwe yewe mba ndebye mbonari nabantu rwose muri iki gihugu nabo Imana yabagiriye neza ibagirira ikizere yego hanyuma ikibazo cy'anyuma twita dusoza dusenga batubwiye kuri umukozi w'Imana cyangwa imitorero rya DPR ubu butumwa abayobozi barabuzi ko Imana yabuguhaye ubu butumwa barabizi ko mufite Imana ishimwe reka dusubikire hanga dushimire cyane umukozi w'Imana Makorota amaze kuduha ubutumwa ni umuhanuzi kazi w'Imana yari ari kumwe n'umwana muto usibye ko wenda bitari ngombwa cyane ko tumwereka abantu usibye ko ubutumwa Imana yamuhaye bugomba kunyura ku mwana twabwumvishije kandi abantu babwumvishije ahubwo tujye guha umwanya umubyeyi wacu adusengera Imana asengere buri wese wumvishije atsinzwe n'ubutumwa kugira ngo yihane Imana imugire neza ariko kandi uraza n'ubundi no kuduha nimero zawe kugira ngo abantu bazifuza kwatura bazakwaturire muri mwenyine uri data wa twese mwiza uri Imana ikomeye cyane kandi uri umukozi w'umuhanga Yesu nta uhwanye nawe urashoboye rwose ndagushimira kuko uri Imana ivuga bikaba kandi wategeka bigakomera muri aka kanyanya kubaho Imana iri mu ijuru nsengiye abantu bose bumvishije ubu butumwa nubagirire neza abifuje kwatura no kwihana ndabasengiye kugira ngo bababarire uri nyakubaho Imana urashoboye Yesu nta kijya kikunanira kandi amahoro utanga mwami haleluya Iyo umuntu wese akwemera agaca bugufi ayo mahoro yawe amugeraho nifurije abantu bose bumvishije ubutumwa ko mahoro yawe yabageraho ko bakwemera kwezwa bagatunganywa bakihana ibyaha byabo maze bityo nabo bakazaraga ubugingo buhoraho ndagushimiye nsabira bene data umugisha bampaye uyu mwanya icyubahiro n'ikibi cyawe icyo mburijemo ni imigambi mibi yose ya gishitani ukuboko kwawe kwiza gumye gukora imirimo n'ibitangaza mbisabye nizeye mu izina rya Yesu amen Nimero 078 24 078 24 599 88 nizo Yesu agumugisha mwishi yego urakoze